Ye, murakoze, ndabashimiye. Nibyo, natwe kimwe n'abandi Banyarwanda bose, nk'umwe mu bagize ubuyobozi bw'umuryango AEJ ubarizwa muri sosiyete sivile, ni ngombwa ko dutanga umusanzu wacu hamwe n'abandi Banyarwanda mu gihe nk'iki ngiki cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka 94. Hari rero ubutumwa tubona dutambutsa, aho dukangurira bagenzi bacu, urubyiruko, Abanyarwanda mu nzego zose, gufatanya n'abandi Banyarwanda kugira ngo iyi minsi 100 tuyigendanemo twese hamwe dufatanya, ariko ubutumwa bwacu cyane bukaba ubwo gukangurira Abanyarwanda muri rusange no kugira ibyo bubahiriza n'ibyo birinda, nko kwirinda ibijyanye no gupfobya no guhakana Jenoside yakorewe Abatutsi, kwirinda no kubungabunga ibijyanye n'ibimenyetso bikeneye muri aya mateka gushyirwa hamwe, harimo kugerageza kutabangamira inzibutso aho ziri hose muri rusange, no kwegera abacitse ku icumu bakabasha gufatwa mu mugongo, aho umusanze wasanga ari mu bihe bigoranye ukaba wamufasha ukamuganiriza. Ni ibintu rero kandi nakangurirwamo n'inzego z'umutekano, inzego z'ubuyobozi bw'igihugu, ku buryo ari iminsi isaba ko dufatanya twese tukabasha kugeza imbere heza bagenzi bacu. Turashimira kandi rero uruhare rw'ubuyobozi muri rusange ruba rwagiye ruvugwa na buri wese. Dushimira ingabo z'igihugu zabahoye u Rwanda, tugashimira n'uyu munsi aho zigejeje umutekano w'Abanyarwanda muri rusange, kuko bigaragara ko akazi kakozwe, umurimo bakoze, batigeze birengagiza Abanyarwanda muri rusange. Ni igihe cyacu ngo natwe tubafashe rero kugera ku nshingano bafite, twuzuzanye nabo, ariko kandi twese tunabashimira uruhare rwabo ngo rwagiye ruvugwa. Turashimira kandi by'umwihariko urubyiruko rw'abakorerabushake, tubona uburyo ruri gutanga umusaruro ukomeye. Nanjye nkangurira Abanyarwanda bose kubegera no kubafasha kugira ngo ibi bikorwa tubona barimo bakora aha ngaha na bagenzi babo, twese tubegere dufashanye nabo kugira ngo igihugu cyacu tukigire cyiza kurusha uko kimeze uyu munsi, kandi tunabikangurirwa n'ubuyobozi muri rusange. Rero nk'umuryango AEJ twifuza ko igihugu cyacu cyakomeza kuba igihugu cyiza, igihugu cy'iterambere, igihugu kibamo umutekano, uburenganzira bw'Abanyarwanda bugakomeza kubungwabungwa, hubahirizwa amategeko, kandi twirinda ibyaha. Numva ubutumwa bwanjye ari ubwo ngubwo. Ndabashimiye.